Kamamagare chéri, ndamukumbuye rwose, aze duhure. Idacamutse kandi bigenze bite? Ah, iciyemo. Itamfataza. Allo chéri, ko mbona udasohoka, bimeze bite? Ntabwo nakubeshye nyine tu. Umusaza se yakariye? Ndabizi nyine, gusohoka yaba hari mu nzu, gusohoka ni ibisazi, ntabwo biba byoroshye, ariko gusa ndaje nyine tu. Banguka, banguka rwose, ndabona amasaha ari kugenda, kandi iyo ngufite surprise, kandi na bya bindi ukunda nawe urabyumva. Sawa, banguka. Ubwo rero uriya nawe azi ko rero ari urukundo, agashahara ke ngomba kukarya, umva, nkagafinyiza kose nkakamara, nta n'ipantaro yiguriye, uko bigomba kugenda. Akana, ariko akana kari gatoya ra. Ibintu by'iyi minsi, kandi nkaba mbona ari hatari, ariko nta ribi, nzagenda nkafata gake gake, kazaba kanakuramo. Niko bigomba kugenda rwose. Akana ko se nakarira kwa bosira, ariko uko byagenda kose nanakwemera nkakodesha lodge, ariko nkagafata neza kuko katazancika. Nibutse, ndakajyana kwa Batisita, niyo gahunda. Ibintu by'ama lodge bashobora n'abandi bashobora kumbona ugasanga barantanze. Batisita n'inzu zanjye ntabwo yantanga, ni kwa Batisita kabisa. Chéri, wari umeze neza? Umva, ndashima rwose, ahubwo se wowe? Nanjye nayo meze neza, urabona buri gihe mba nahoranye akanyamuneza, ariko iyi Primus ntabwo nyishyira imbere. Ako chéri, Primus, Primus kweri, Primus yabaye Primus. Oya, Primus nyine, Primus nkatwe tuba turi mu kazi zituma nyine akazi tugakora neza, ariko wambwiye ko uri umurokore, gusa ngenda kugura fanta, sibyo? Chéri, urakoze kuri ako gafata uguriye, ariko nizere ko atari kamwe. Oya, ntago karenze Bye, kamwe. Wowe uranywa, niwumva uhaze witahire, hari ikibazo? Kanabiresheje se? Ese hari ikindi kibazo mfitanye nawe? Wapi. Oh, sawa rero, ibyo byo kuguherekeza biraza nyuma. Hari ikindi se? Ako chéri, wajya unywa inzoga nkeya, urabona tuzagira ku ki buri munsi ari Primus? Ese Primus ikibi ni ugusinda? Buri ikibazo ni ugusinda, nkabona inzoga nta kibazo. Eh, tunywerese, nawe urabizi se? Yampaye nka data cyane. Ni sawa se, ko watinze chéri? Subiza ukuntu kikaba yangiye se, chéri? Sha, nta kundi nyine. None se twabigenza gute nyine? Kwitwara ku babyeyi, ubwo umuntu agomba kwitwararika kugira ngo batamunyuzamo ijisho. Chéri, nizere yuko bya bindi wari wanyemereye uri bubimpe. Ah, chéri, nta kibazo, ukwezi kwapfuye ukorera, ahubwo ndi kubona hano mfite ahantu heza twakwicara tukaganiraho gatoya. Hano ndi kubona ari mu muhanda, abantu bari kunyuraho bakabona baduhanzeho amaso cyane, sinzi ikibazo cyabaye. Tuye. Ikibazo ni hazima, ni ahantu hari agacucu. Chéri, ni hano tu, hano ufite aho kwicara, twicara tu tuganireho gakeya, twicarire nyine tu. Chéri, nubwo ukwezi kwapfuye ariko naguhamagaye. Urabona nyine naguhamagaye yatinze, kandi urabona amasaha ya ba boss aba yageze. Ubu rero reka tuzashake undi munsi dusohoke dufate akantu, sishu. Chéri, ngewe ntabwo ibyo bintu nabyemera, reka reka, ugomba kungurira ibintu byanjye wari wanyemereye, bitabaye ibyo nta bindi bintu birengaho, reka reka. Chéri, rwose ntukangore, naguhamagaye ibintu, igihe naguhamagariye cyose wakagombye kuba waje, tukaba twanagiye no gufata ku kantu nakwemereye. Reba amasaha ya boss yageze, ngiye kujya koza ibyombo. Chéri, nabanje guhangana na byo nyine, ndeba uburyo namukwepakwepa, mwihangane, ariko tutibagiye yuko wari wanyemereye ko uri hagati yabo, uri kunyumva neza? Chéri, weho ntugire ikibazo, kukugurira si ikibazo. Agashahara kaje, weho ahubwo reka tuzagende ku cyumweru, sibyo? Ariko chéri, uzi ko ncitse viye? Narinjiye ngo ngure bya biraha byo kwa murokore. Ah, ihangane nyine, ibiraho uzabirya ku cyumweru, sibyo? Ntacyo bitwaye. Ako umukobwa wanjye aranzarananiye, ngewe aranzarananiye, ngewe muzehe kwiza. Mu rugo iwanjye nta cyahabuze, amatara ahari, inyama ziba zihari, buri kimwe cyose. Yarangiza akajya gukundana na kajyarugo. Ariko arabeshya cyane. Iyi kajyarugo aho nzayifate yaje gutesha iwanjye nta kihabuze, akaza we naje muzehe kwiza. Wa mukobwa niba ataragera mu rugo uyu munsi rwose arashaka aho ataha. Ntabwo aribwo ngiye kuntahira iwanjye rwose. Njye muzehe kwizi ko ndabirambiwe. Uyu museri wanjye uri kumbwira ngo ndeke inzoga, ubu se akareka? Ntabwo nje kabiriti, ntabwo inzoga nazireka. Aho kugira ngo inzoga nje nzayireke, reka reka, byaruta ngashakira ahandi. Reka reka, mu miduha rirarema. Reka, byaruta ngashakira ahandi. Nje inzoga ni nk'umuhungu wanjye. Reka reka, nje ntabwo nayireka. Reka reka, ntabwo nje nayireka. Reka reka, ntabwo bishoboka. Ariko mana we, nk'uriya Kasongo yeye. w'inzoga Mombali nanga. Ntacyo ubwo azi. Kasongo mbona we. Nanjye Songa libala. Oh yeah. Ego ko ndakubujije. Ayiwe chéri, uzi ko uriya ari daddy? Uriya ni daddy. Uyu se mwenzangu, uyu se mwenzangu, hagarara, hagarara, hagarara! Nakubonye. Mana yanjye, noneho papa nafata chéri wanjye aramwica, aramuvuna umugongo. Mana we, mfasha, ni ukuri kw'Imana.